byagenze bite se Janvier yakuze ate kuko ukuntu nkubona nta muntu wabwira ko ubuzima bwa kugoye ngo byemere uri mwiza urasa neza urabona ko umeze neza pe ntabwo akobanye ngo tuvuge ngo wenda ninzara niki no mu maso biragaragara ko usa neza wambaye neza Janvier umeze ute mu buzima wakuze ute ubuzima bwa Janvier bugeze hehe so utuntu twinshi mu buzima cyane tuba tuguruhije cyane Baikazi mwese mukomeje gukurikira gahunda n'ibiganiro bya radio na televiziyo Sango Star by'umwihariko mwebwe mu bikurikiramo nyuze hano kuri YouTube channel yacu Baikazi mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ngenetswa Claudette Nsengimana ariko nubundi nk'ibisanzwe nko mubimenyereye bafite umutumirwa tuganira iyo mubonye ikiganiro nk'iki nshimira mwebwe mwese mwakanze link mukakireba aba hari ubuhamya byanze bikunze burimo ubuhamya bushobora kugira byinshi butwigisha by'umwihariko ku buzima busanzwe hirya no hino byinshi abantu batandukanye baba baragiye banyuramo byadufasha gukomeza natwe kwirinda amakosa amwe namwe dukora mu buzima cyangwa se n'ibindi byinshi bidusubiza inyuma ariko mbere yuko mwakira kuri kamera Isango Star ndabanza nshimire Hotel Saint Famille yaduhaye ahantu ho kwicara n'ubundi nk'ibisanzwe niho dukorera babaduhaye ahantu ho kwicara nawe rero niba ukeneye icyumba cyiza ukeneye ahantu ho kuruhukira ukeneye swimming pool cyangwa se restora bafite sale bafite ubusitani bwiza ahantu ushobora kwifotoreza cyane ko turi mu gihe cy'amakwe mu gihe cy'ibirori niba rero nawe ukeneye serivisi zitandukanye cyangwa se zimwe muri izo nkubwiye wagana Hotel Saint Famille ni heza hano hafi n'umujyi hepfo gato ya Kiliziya Saint Famille nkuko benshi bahazi ushobora kwanyarukira rero nkuko mibona hari ibyumba byiza hari serivisi nziza hari ibyo kurya bitandukanye nawe ubagane bakwakire neza kandi bakwakirana urugwiro Musi rero mfite umutumirwa ikaze kuri kamera za Isango Star mura twibwira. Nitwa Mukanyandwi Janvier. Kankwegere Janvier ureke guheta umugongo. Umeze neza? Nta kibazo kiri ku buzima bwo bugoranye. Janvier ko mba nusa neza si ubuzima bugoye bute? Ubuzima buragoranye ariko nyine hari igihe uko nabivuga hari igihe Imana iguhisha. Byagenze bite se Janvier yakuze ate kuko ukuntu nkubona nta muntu wabwira ko ubuzima bwa kugoye ngo byemere uri mwiza urasa neza urabona ko umeze neza pe ntabwo akobanye ngo tuvuge ngo wenda ninzara niki no mu maso biragaragara ko usa neza wambaye neza Janvier umeze ute mu buzima wakuze ute ubuzima bwa Janvier bugeze hehe uyu munsi uratubwira aho hahandi wahereye mu rugo se wakuze nk'abandi bana ufite abavandimwe wakuriye hehe wadusangiza muri make uko byatangiye nyivuka nyimara kugera ku isi navutse mu muryango ukennye nkura mu buzima bugoye igeraho umubyeyi nawe bimucanga aradutaragenda ajya kuba Uganda wabataye ninde ni mama ni papa ni mama ni mama yaradutaragenda agiye nibwo nagarutse gusa twarajyanye Uganda ngiye mbona ubuzima bwayo noneho bugoye kurenza ubwo mu Rwanda ndagaruka ngarutse noneho ubuzima burancanga guhanganaga iki nari muto nari mfite nk'imyaka 17 n'8 ko nabyaye ndi na mutoya njya mu nzu ya ngenyine icyo gihe wari ufite umwana cyangwa wari utarabyara nari mfite umwana umwana we yaje ate watewe inda nande wari ufite umusore mwakundanaga wafashwe ku ngufu byagenze bite kugira ngo byare ku myaka 17 17 nyine nakuze ndi mu bukene umuhungu arambwira ngo arashaka ko tubana ariko tukabana amajije kuntera inda antera inda nibwo ya nawe yaguteye inda mwabyumvikanyeho ko mushaka kubyarana kubyarana ariko impamvu nabyemeye ni bwa buzima nabonaga ntazaba mu iwacu gusa nkabona nitubana ari bwo buzima nzabo ntenguha arangenda aho wari uri muri Uganda cyangwa mu Rwanda nari ndi mu Rwanda maze kuntagiye ubwo nibwo navuye ni aho ingahe Kigali nari ndi mu kazi ko mu rugo nibwo yaneye inda nagiye kubi wacu mama biramucanga n'ubukene n'iki nibwo twajyanye Uganda noneho mbona ubuzima bwaho buragoye ujyana n'umwana na mama wawe bonye bungoye nibwo nafashe intuza ndatekereza cyane kuko nabonaga ari ibibazo bizancanga Uganda noneho bikaba naho nagenda naho ntazi
nibwo nagiye mu rusengero rwaho njya gusaba inkunga yuko bangeza mu Rwanda ndagaruka ngira ngo nsanze abavandimwe nabo bamberia ikibazo ntibamfashe ngo ndaza njya muri yanzu yo abavandimwe ufite abantu muvukana ndabafite ariko nabo ni nk'ukwigira ni nko kugira ikibazo nkaba nakibwira umundi muntu usanzwe sinyimugezeho nuko baranterera namba mu buzima bwanje nyine so mama musize Uganda musize Uganda gusa nabayeho bigoranye n'umwana biba ngombwa ku mwana mujyana kwa se kwa nyirakuru papa w'umwana ntimwongeye kuvugana yaje gushaka undi se na se undi we yaramushatse hanyuma we kuki atakwemeye ko mubana nkuko yari yabigusezeranyije simbizi umuntu ni mugari nuko nyine nge yaragiye gusa nkajya muna na mamagara nkamubwira nti se tuzabana kanyihorera ntambwire nange ngezaho ndabyihorera nibwo umwana namujyanye kwa se njya gushaka akazi ko mu rugo bona bi ni ibintu bingoye cyane bikangora cyane ni ibintu byinshi nabaga mfite mu mutima byinshi bindwaniramo so nibwo ni nashatse n'umugabo turi kumwe ariko nawe mba mbona mwashakanye mute noneho ubwo n'ubuzima waciyemo muri Uganda byara umwana uyu munsi noneho uwo muri kumwe we mwahuye mute uyu munsi wa turi kumwe twahuye gutyo nkajya njya Nyabugogo akambona tuza guhana nimero Nyabugogo wabaga ugiye gukora iki nabaga ngiye gusuhuza yo uwo mushuti wa mugabo wanje wa mbere ubwa kambona kambwira ngo nimuhe nimero ndayimuha tuza guhamagarana nza kumusura kubera ko nange nari ndi mu buzima bugoye nkumva Imana imaye urugo rwanjye uko rwaba rumeze kose narubamo ndavuga ati ubwo turiye kubana yenda bizagenda yari akwemereye ko mubana mwazije gukunda na se byibuze cyangwa nawe wamusanze uhunze ubuzima nawe ahunze ubundi wamusanze mpunze ubuzima nawe arankundira arankundira turabana ubwo ariko muri ubu buzima nabwo yamaye nk'igihumbi muri ubu buzima ndi kubamo inzu ni nka hari njye yishyura kora iki Janvier nta kintu nkora ashobora kuma nk'igihumbi cyo guhaha cyangwa bibiri nkabijereshamo ku buryo inzu yagera nkaba ni njye yishyura umwenda ni njyewe mbese kuri njye nabuze nk'amafaranga yo kugira nk'icyo nakwikorera wese umugabo ntabwo akora kubera iki byose ari we bireba arahaha mu rugo ariko niba yahashye mba numva si byose yahashye buriya hari ibindi ubukeneye yahashye ariko ntabwo ari uguhaha ngo uvuge nk'umuntu ukorera arayakorera pe ariko njye ntabinyereka nk'umugore we mba mbona mbese ari nk'umubwiye ati dutandukane naye mba mbona kejo bundi bwarica arambwira ngo nge ngo ndabino ndabirambiwe ngo buri wese amenye ubuzima bwiwe yabwiraga wowe ko akurambiwe wese yavugaga nde yabwiraga njyewe wari wakoze iki Janvier ihangane njyewe nari maze kumubwira ese urabona ubu buzima umuntu azabubamo akabushobora arambwira ngo nimuzibeho yiryamire ngo umuzibeho aratinyuka kubwira gutyo ubwo ndangije ngo yambwiye yari yaje yasinze ngamubwira nti se nuko kurabona ubuzima umuntu azabugumamo wamaye n'amafaranga nkajya kwizunguriza no muri gare yo ndabana njyana bakanjyana nagiye arambwira ati ngo ndabona ibibwi batazagumya kubishobora ngo nshake ubuzima bwe nawe ashaka ubwe ubwo yaravuze ngo ushaka aho ujya se buriya nicyo yarashatse kuvuga watekereje ko ashatse kuvuga iki ukurikije uko mubanye nyine ubundi ukuntu tubanye ari nk'umuntu mvuze ati ndagiye nuko njye nta mafaranga mfite njye najya no mu nzu yanjye nkakorera umwana wanjye uyu mwana niwe mufitanye nuwe nkakorera umwana wanjye nanjye nkamenya ibyanjye yenda nawe agakora diru z'abashaka kujyamo ariko nyine ubona nta gahunda afite yo kubana nanjye Janvier iyo utekereje abantu bose mwabanye cyangwa mwakundanye abasore bagerageje kuba bakwegera mwagerageje kuzura ukabona bisa nk'aho ari wowe ubashaka kuruta uko bagushaka bitekereza biki kubera ubuzima nari ndimo numvaga n'uwambwira ngo ngwino tugende nagenda
kuko byaje ubahonda ubu ngubu mama ntahari si wambwira ngo nsubire iwacu aho aho mvuka ngo ngende nubundi na umuntu naba masanze kandi nanone ntiwambwira ngo mbane n'abakuru banje ntabwo bankundira ntabwo bakuru banje bankundira kubana nabo bafite ahantu baba nta numwe urashaka bo bafite abagabo ariko ntabwo bankundira kubana nabo simbizi urumva mwaba bagore babiri mu rugo rumwe urumva we byapfa kwemera buriya nago byakunda gusa nyine ngiye kugira ngo nsubire iwacu wakwivuko sinzi ukuntu byagenda gusa njye mfite icyo gukora njye mfite imbaraga mfite ibyo gukora mfite amafaranga yanyinjiza muri business runaka je nabikora by'abagabo nkabivamo umugabo urashaka kumureka nawe Janvier ntabwo ukimukunda se cyangwa ntiwigeze umukunda gukunda nanjye ndamukunda ariko mba mbona kubana nawe ari ibintu bigoye kubera ko adahaha ni wa mugabo mutaganira ngo muvuge ikibazo cyaje mu rugo mukigeho ni wa mugabo nubwo agira amafaranga ntabwizigama agira ugasanga nanjye uko nizigamye nk'ukamereza igihumbi cyo guhaha ugasanga nanjye nta mumaramariye kuko nyumura yakoresha ni wowe yishyura inzu yishyura inzu naba nkennye igitenge nkaba ari njye ukigurira naba nkennye umwenda w'umwana nkaba ari njye uwigurira umwana wawe wa mbere si wariga we se yamutangije ishuri umwana wa mbere wukurikirana amakuru ye umwana wa mbere nkurikirana amakuru yiwe ari ku ishuri ese akakuziza iki ntabwo gukunda cyangwa mwarasezeranye se bimeze bite mubanye mute ntabwo twasezeranye ahubona yaba atari yo ntandaro yo kuba yagufata n'abavuga ati igihe icyo ari cyo cyose yagenda ngashaka undi oya kuko naramubwiye nti se twe tuzasezerana ryari arambwira ngo nta mugore ashobora gusezerana nawe ngo nubwo bamwica ngo nta mugore yasezerana nawe kubera iki ibyo byo ndabizi simbizi impamvu abivuga uko ngerageza no kuganira nawe akambwira ngo nimuzibeho ngo nimubabarire yiryamire ibibazo nk'ibyo nyine kubwo wirebye igisubizo cy'ubuzima bwawe wumva ari iki usibye wenda ubuzima bw'amafaranga cyo gukora cyo cyaboneka uyu munsi cyangwa ejo mwe mu badukurikiye wenda ashobora kuba yakumva akagira icyo agufasha akazi wakabona ubuzima burahinduka ariko se kubigendanye n'urugo wumva ritayari gusenya kuko gusenya muco nyarwanda usanga ari ibintu bitakirwa neza ntabwo ari nko mu bihugu biteye imbere by'abazungu n'ahandi usanga niyo yasezerana uyu munsi ejo ashobora gutandukana n'umugabo wowe famiye yakumenyereye bavandimwe iki nibumva ngo wasenye noneho wumva uri tayari kubyakira muri society uko bimeze ngiye bikurikije n'ubuzima n'ubundi ndimo gusenya ni ibintu byoroshye cyane kubaka ni ibintu bigoranye cyane ariko nanone hari igihe ureba ukabona urugo urimo n'urwo kuzatuma ugira ibitekerezo byinshi cyane ugasanga ubigenza ukundi kuntu nyine nashaka kuvuga ngo njye mfite yenda nk'icyo nakora yenda nubwo naba ndi kubana nawe yenda ibyo byose byagabanuka none se muri utwo dufaranga guha wishyura inzu kuki utadufata ngo uvuge ngo uyu munsi nanjye reka nshaka agashoro reka njye gucuruza imboga nyabugogo reka nshaka ukuntu ncuruza imbuto reka ndebe byibuze ahantu nasaba nk'agaseta njye nkora uducapati cyangwa se ikindi kintu ushobora kuba wacuruza kuki uyabika warangiza ukayakoramo icyo kintu wamuretse akishyura inzu nawe ugashaka icyo gishoro ntabwo byakunda tubana twatangiriye mu cyumba cya saro tuyishyura 15 mbona ni ibintu biri kungora biri kutugora ubwo mu gihe nshaka agashambureti nshatse shambureti ngira ngo nibwo bizakunda nabwo biranga so kuba rero navuga ngo nabika ayo mafaranga ngo nkagira icyo nikorera ntabwo byakunda ubwo inzu yishyura nkangahe 15 ntabwo byakunda kuntu bitakunda ntabwo najya gukora umukecuru ashaka amafaranga y'inzu ngo bikunde kindi hari igihe mba mfite nka 5 ari byo ngejejemo ugasanga agiye nk'inshuro nk'eshatu nta mafaranga wo guhaha dusigiye ugasanga sinakwicwa n'inzara cyangwa umwana wanjye ngo abure igikoma mfite ayo mafaranga ugasanga bigenze gutyo nyine ndayakoresheje usanga nafashe n'amadeni mu mabotike ugasanga nyine bigenze gutyo ndayishyuye
ntago ari ibintu biba byoroshye. Nese ushoboye iki Janvier? Ushoboye iki cyo gukora wenda usibye kuba wabona igishoro, warize se ufite amashuri, ushobora gusoma no kwandika, ushobora kuba wacuruza, ukora iki ku buryo umuntu anakumvise akumva uhamya bwawe akumva agize impuhwe, hari icyo yagufasha, ushaka ubuhe bufasha, wakora iki, ushoboye iki? Ikintu naba nshoboye gukora nize atandatu abanza kubera ubuzima nabwo bwari bugoye mbana nakure ariko Minerval niyo yari ikibazo. Ushobora gusoma no kwandika byo urabizi? Gusoma no kwandika ndabizi, ariko nyine ikintu nabasha gukora nko gucuruza nabishobora. Bacuruza iki? Kuko bacuruza ibintu byinshi bitandukanye, ubona washobora gucuruza iki? Wajya mu iduka ry'umuntu ugasigara muri butike ugakora, wabona igishoro se wajya Nyabugogo ugakubara nk'abandi bose, tukabona umuntu watangire ku gishoro cy'ibihumbi 20 ejo agize 40, 60, 80 ejo afashe ikibanza nka Kimironko cyangwa se mu yandi masoko ejo agishinze iduka, ibyo bintu uri capable, wabishobora, washobora kujera business gutyo? Nabishobora. Nabishobora nko gucuruza. Nigeze ucuruzaho? Nigeze mbigerageza muri guma mu rugo, mbona n'ubundi ndi kubikora, nacuruzaga ibintu by'imboga muri karitsiye, tugashaka nko guhimanwa nyine ngo nakoze ngo nimpahe. So ubwo ndavuga ati umuntu uri kugomeza kumpima ngo nimpahe n'igishoro nkaba nyikoresheje, reka mparikira aho ngaho. Nyine nibwo nabyihoreye, ariko gucuruza nabibasha gucuruza byo. Ni nk'igishoro cyangwa ubona cyabasha kugufasha gutangira ka business gato cyangwa se ubwo bucuruzi wumva ushoboye? So njye mbonye nk'amafaranga mba numva naheraho, amafaranga yose wayaheraho, ariko buriya aba yaciriritse, mbonye nk'100,000 natangira nkashakisha ubuzima, bigenda biza gake gake. None se icyo gihe tuvuge wenda hari umuntu wemeye kugufasha, aramutse aguhaye ibyo 100,000 ugatangira kuba wacuruza, ejo n'umugabo nakubwira ati uyu munsi niwe urishyura inzu, niwe uri buhahe, niwe uri burere umwana, niwe uri bugire ute, ubwo amafaranga yazagaruka wazabona ukukomeza business cyangwa n'ubundi yaba aruhiye ubusa, ejo nyuma y'amezi 2-3 waba usubiye muri ubu buzima n'ubundi udashaka gukomeza kugumamo? Oya, ntabwo byaba gutyo. Njye mbonye ikintu nakora, nashaka nuza nk'umuntu wajya mfasha umwana, nk'abantu najya nsiga umwana nkajya gukora, nkakora nitaye ku byo yambwira byose, kuko twese ubwo twaba turi gukora nabona binaniye nyine icyo gihe ufata umwanzuro wenda wo kuba wakwibana kugira ngo ibintu bigende neza. Wumva wa mureka ukajya kwikodeshereza ugakomeza ubuzima adahari, waba utamufite? Nabaho namufite cyane, kuko n'ubu turi kubana bisaba gutekereza cyane, n'iyo utekereza cyane mu rugo, niyo mbonye igitekerezo mu rugo nkakimubwira ntacyumva, ni ukumbwira ngo niceke yiryamire nyine, nibyo byiwe nta kindi, ni ukuri nta kindi kiwe. Ntiwavuga ati nibi mu rugo bimeze gutya na gutya ngo azabyumve. Oya, niyo mbonye nk'udufaranga nkaba navuze ati ndagura nk'ibiro nk'icumi by'ifu y'ubugari, icyo gihe amara nk'igihe n'amafaranga amo yo guhaha, akavuga nyine ngo dukoreshe ibihari. Ubwo mukamara igihe murya ubugari saa sita na nijoro? Ubuzima buba bugoye. Humura biraza gukunda. None se Janvier, wumvise ejo ko yashatse undi mugore nta kibazo byagutera? Numvise ko oya, nawe arabivuga ko ngaramutse atandukanye nanjye niko ajya ambwira, simbizi kereka bihindutse nyuma, ariko amenye ngo yashatse undi mugore nge nta kibazo byantera. Ajya kubwira ko azashaka undi? Oya, ajya ambwira ngo natandukana nanjye na wundi mugore azashaka. We already arabiteganya ko mushobora gutandukana? Arabiteganya. Ko nge nigeze kujya gucuruza muri gare umunsi umwe arambuza ngo ni ngo nago ngo agiye kukurerera muri gare,
icyo gihe yamenye ko nagiye gucuruza yiriwe mu rugo hari ngo dukoreshe nyina amafaranga nagiye gucuruzamo ngo ndaje ndamugana ariko se urabona runo rugo ruzubakwa gutya ukugusa kumiguruko ni cyangwa urabona ruzasenyuka ngo ruzasenyuka nuko yancubije ndamugana se nukubera iki ubiteganye ko rushobora gusenyuka ngo niko ngabishaka ibyo nabyo nkabyumva mfitanye umwana umwana afite igihe kingana iki umwaka n'amezi arindwi kuvuga ngo mu mwaka mumaze mubanye amezi umwaka n'amezi arindwi ibintu byazambye gutyo byazambye usibye ko umuntu nyine yihanga mutangiriro se mwigeze mukundana byibuze mu kibana wabonaga gukunze yakwitagaho yakwitaga sheri wabonaga afite ikintu agufasha gukunda cyangwa ibyo nabyo ntabyo bigeze umenya twabanye turi mu buzima bugoye n'ubundi byatangiye nyine gutyo turi mu buzima bugoye ari umushelisheri nyawugogo nta amafaranga menshi yabonaga nibyo byose iyo byabaga yenda naravugaga ati yenda n'ubukene bubimutera ariko uko agenda abona amafaranga niko bigenda bihinduka muri we aba mubikurushaho aba mubikurushaho abagabo batekereza iki Janvier yutekereje ku rugo yutekereje kurushaka hanze hari abana b'abakobwa bifuza gushaka amakwara ba buri munsi yutekereje mariage yubavuze urugo wumva iki umugabo mufata ute kuri wowe umugabo mufata neza kuko uko yabari kose ni umugabo ntabwo icyo yashaka cyose mu rugo yagikora kuko nawe ubwo aravuga ati ngewe nazinga nkagenda kwanza si n'uguzinga yavuga ati ngewe nagenda na ugashaka ubwawe buzima gusa nyine urubyiruko ruri hanze aha ngaha mu gushaka nabwo urugo ruba ruri ikintu cyoroshye cyane uragenda nyine ugashyushya ubwonko nuko nyine kikora abakobwa ari uguhitamo se kugira uwo wemerera byibuze mu bantu baba bagutereta ari benshi kugira ngo uhitemo umwe ngo mubane iyo ugize imana ukabona uwo mwakundanye mu rugo naho biranga abantu twese ntabwo twashatse kimwe abantu dushaka kimwe hari igihe ugenda ukagira urugo rubi hari igihe ugenda ukagira urugo rwiza ukabona ugukunda ukabona uguha agaciro hari umuntu waba aragukunze mu buzima ku buryo uvuga ngo nzi urukundo nararubonye hari uwankunze arankunda ariko we ntabwo twabashije kubana kuki mutabanye kandi ari we wabonaga gukunda ukabana n'abantu udakunda kubera ubuzima cyangwa se niba waranabakundaga batagukunda nk'uko wabyifuzaga yanyerekaga ko ankunze ariko njyewe nkumva ni njye umukunze cyane nibwo nyine nahise mbana n'uyu mugabo kuko nabonaga kugumya kunkunda ndi muri ubwo buzima gutya na naraya ahaniriwe aha bimeze gutya nkabona yenda ari nko kuntindira kubana nanjye tewe n'ubuzima ko hari n'umunsi nigeze kurara mu kiraro ndi umwana w'umukobwa ariko ubwo nari umumama ariko mu bambonaga nyine babonaga ndi umukobwa kuko umwana nimaze kumujyana kwa se yari byagenze bite ngo urare mu kiraro Janvier ngiye banyira bari banyirukanye mu kazi ko mu rugo bari banyirukanye sinari kubwira mukuru wanjye ngo banyirukanye ninze ndyame ntabwo yari kubyemera ntabwo yari kubyemera ibyo nari mbizi ntabwo nari kwirirwa mubwira ati inse ntabwo byari gukunda rwose ni ibintu nari nzi neza Janvier mu buzima uyu munsi buri kukuriza ubayemo hari kosa wishinja hari aho ubona hari igihe ibintu biza bikugwiririye hari n'igihe nawe uba warabigizemo uruhare ubona warabyikururiye twavuga ko it's just life that has happened to you n'ubuzima bwakubayeho cyangwa ni nawe ufite mu ruhare hari ko se ubona wagize nawe muri ibi byose biri kukubaho so ukurikije ni ubuzima kuko njye ntabwo nigeze ngira ubuzima bwiza n'ubuzima bwiza nakwitwa ngo nagize ni muri ako kazi ko mu rugo nabayemo ubwo rero ibyo byose biri kuba no kugira ngo nshake umugabo nagira ngo nanjye mbone aho naba na kundi buzima ubuse wowe ntabwo yaba ari kukwishyura ko mwabanye utamukunda ahubwo wagiye kumukoresha gusa wagiye kumujya wari umubonye mu buhungiro ntabwo mwahujwe n'urukundo cyangwa ikindi wabonaga ntabwo yaba ari kukwishyura bitewe n'uko nawe avuga ngo n'ubundi nawe waje utankunda waje ukunze ubuzima nari ngiye kuguha gusa nyine ntabwo ibyo nigeze mbimwereka ko nje mu nzu ubuzima
niyo mpamvu ntavuga ngo ibyo ari gukora byose ni ukunyishyura ntabwo naje kubana nawe mwereka ko ari ubuzima sa naje nyine mwereka urukundo gusa nyine ku mutima ngiye mfite nyine ikindi ku mutima ariko ntabwo nari nzi ko urwo rukundo se wari urumufitiye koko wumvaga umukunda nge naramukundaga ariko n'ubu ndamukunderega ndamukunda nago umuntu mwajya kubyarana utamukunda gusa we nuko mba mbona mu buzima mba mbona bugoye cyane ngahisabira imbere ya kamera za Isango Star urumva ushaka iki umuntu agufasha iki umuntu wese uri bugira amahirwe yo kubona ikiganiro cyawe urumva ushaka ko agufasha iki kugira ngo aya marira uri kurira uyu munsi ejo tuzakubona uri guseka ikintu nasaba rero nk'abantu baba bagiye kuntera inkunga nasaba ngo muntere inkunga nanjye ndebe icyo nakora mve mu rugo ndebe ko ibitekerezo mfite mu mutwe n'aya marira yenda byagabanuka mwabamukize neza urashaka gucuruza ukeneye ubufasha nta kandi kazi se nta kindi kintu uzi gukora umuntu ashobora kutaguya igishoro ariko avuga ngo ahangaha nkeneye umukozi ashobora kuba yaza kumfasha iki se akazi ko mu rugo yaba ari ako gukora utaha nako wakemera abakozi basigaye bahembwa neza uyu munsi 30,000 ku kwezi wenda agakora ataha ikindi kintu wumva wakora ni igiki ku buryo uvuga ngo ndamutse ntabonye igishoro ngo njye gucuruza n'uwampakazi byibuze niba ari aho ugomba kujya umusigaranira ibintu niba ari aho ashobora kuguha imari ukajya kuyicuruza wa akakubwira ayo akeneyemo wabona ayo ashaka gusaba asigaye nawe ukayatwara urumva ushobora iki kindi ikindi rero nashobora ngiye mbonye akazi nagakora umpaye akazi nagakora ushobora kumbwira ngo ngwino ucururize nkaza nkagucururiza ushobora kuma akazi muri kantine nkaba nagakora gusa icyo nshaka nyine cyambera cyiza cyane nkumva ko nanjye natera imbere nyine numva ko njyewe nkanera nk'inkunga nkagira nk'icyo nakwikorera mvuga ati aka kantu nakanjye nagenda nkacuruza naba nanarwaye cyangwa se nkavuga ati nanakinga nkabanza nkarwara nkakira so utuntu twinshi mu buzima cyane tuba turuhije cyane mvi reka nkureke rero ukomeze ariko humura ihangane ubuzima burahinduka sinkwijeje ibitangaza ariko nizera ko wenda iki kiganiro tugiye dukoranye gishobora kugira impinduka mu buzima kandi rwose urekeraho kurira uyu munsi biragoye ntabwo ari wowe wenyine wagize urushako rubi ariko ni wowe wenyine ugomba gufata umwanzuro kuri byo ku bibazo uri kunyuramo uyu munsi nizere ko rero wenda nyuma y'ahangaha hari icyo bigiye gutanga abana bawe bashobora gukura kandi nizere ko tuzongera guhura noneho uri guseka uri mwiza urasa neza ukwiriye ibyishimo kandi ihangane ejo cyangwa ejo bundi byahinduka murakoze.